myaka ibihumbi bibiri mu myaka ibihumbi bibiri ishize mu buzima bwa muntu abagize igitsina gore nta mwanya wari wose bari barigize bahabwa mu buzima bwabo bwa buri munsi bagiye barangwa no guhohoterwa umunsi ku munsi guterwa inda zitateganyijwe kwicwa burundu gukubitwa bya hato na hato kudahabwa umwanya mu nzego z'ubuyobozi ndetse na politike ubuzima ndetse n'amashuri ubushakashatsi ndetse na siyanse byose nta mwanya bahabwaga abenshi bavugaga ko umugore ntacyo amaze mbese umugore akwiye kuguma epfo mu gikari agahinga akarira akabyara akarya bikarangirira aho ngaho umugore kandi n'ahantu na hamwe wabaga wamusanga avuga ijambo iryo ari ryo ryose ariko ubu muri iyi minsi ya none ibintu ntibikiri uko kuko ubu ngubu ubuzima bwa muntu ndetse ibyo aribyo byose ibyo wakora uturi kumwe n'umugore ntacyo wakoraho umuntu uzi ubwenge kandi ni uko imirimo akuriye ari yo yose agomba kuba afitemo abagize igitsina gore no mu Rwanda kandi ntabwo iyo ntambwe yo guha umwanya abagize igitsina gore twigeze tuyijya kure ahubwo iyo ntambwe twayigezeho twamenye ko niba ushaka iterambere ryihuse ugomba kuba nibura ufite umugore muri business yawe urugero ni nyakubahwa madamu Jeannette Kagame umugore wa nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame yatanze urugero rwinshi cyane kandi rugaragara hirya no hino ku isi uribuka ko yashinze umuryango mwiza ukomeye cyane wa Imbuto Foundation agera atera inkunga kandi zikomeye cyane urubyiruko uyu nawe muramuzi ni madame Louise Mushikiwabo umunyamabanga w'ibihugu bivuga ururimi rw'igifaransa Francophonie, secrétaire général de Francophonie. Ujunawe muramuzi yitwa Mutesi Scovia. Numwe mu bagore bakomeye cyane muri iyi minsi. Numunyamakuru ukomeye cyane mu Rwanda. Aravuga ibyo avuze bikumvwa. Munyangaju Aurore Mimoza nawe muramuzi wahoze ari ministri wa sport. Ingabire Marie Immaculée muramuzi. Mukabaramba Arivere nawe muramuzi muhanzikazi Norris muramuzi Miss Jojo Miss Chanel abo bose n'abagore bagaragaje urwego rwabo mu cyo bita umuziki nyarwanda bawuvana hamwe bawugeza ahandi ubu bafite kandi iterambere rishimishije niba wibuka neza mu ndondoyi hejuru vuzemo umugore witwa Ingabire Marie Immaculée Reka uyu munsi tuvuge ku buzima bw'uyu mugore ukomeye cyane maze nawe umenye byinshi cyane ku buzima bwe Ingabire Marie Immaculée ugize imyaka igera kuri 63 n'ibiri ataradefiriza cyangwa se ngashyire amavuta yari yose yanyereza umusatsi we ngashyiramo icyo twita menshi amarasta n'ibindi ku mutwe we oya ntabwo yigeze abikora ahubwo aracyafite icyo twita naturelle nitwa Eric Nshimimana no muri kumva naho iyi ni Bizaza TV Rwanda muri kumwe ubuvumbuzi siyansi ubushakashatsi bucukumbuye imikino n'imyidagaduro ibyamamare muri politique byose na handi wabikura atari ku Bizaza TV Rwanda wewe komeza ukore subscribe ukoreshe ya maze ibiganiro byacu no documentaire zacu bikugereho umunsi ku munsi kandi bishya amateka yaranze isi ibigezweho ibyaranze isi n'ubuzima bw'isi ubukungu bw'isi n'iterambere ry'isi ubumenyi bw'isi ibinyabutabire ndetse n'ubukorikori byose bijyanye na tekinoloji tuzabiguha umunsi ku munsi nawe ukoze subscribe aka kanya menya ko utangiye urugendo rushya n'ubuzima bushya bwo kumenya isi n'abayituye nkuhaye ikaze gusa reka nsuhuze abaturanyi bacu bo mu gihugu cy'u Burundi abo mu gace ka Ngozi Cibitoke Bujumbura muri Komurakoma namwe muri za Uganda muri za Kitovu abari Kampala abari Bunyoro abari Maziba abari Kabare ndetse namwe mwese muri mu gace ka Gatuna nizire ko mumeze neza namwe muri za Tanzania abari mu gihugu cya Kenya abari muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mwe mudutera inkunga muri Kota Masimbi mwese mbahaye ikaze mu muryango mugari wa Bizaza TV Rwanda gusa
ndagusabye ngo ntege amatwi wumva akantu ku kandi umunota ku munota isogonda ku isogonda maze wumve kandi umenye nibiba ngombwa wicara wige nguhaye ikaze nanone mu muryango ukwiye wa Bizaza TV Rwanda. Umwe mu bagore bazwi mu Rwanda kubera uruhare agira mu kurwanya ruswa ndetse n'akarengane, akaba kandi ari n'umuyobozi w'umuryango urwanya ruswa n'akarengane Transparency International Rwanda, Ingabire Marie Immaculée wigeze kuganira n'ikinyamakuru gikomeye cyane hano mu Rwanda iki kizwi nka Kigali Today, atangaza bimwe mu bintu abantu bamwe na bamwe batazi ku buzima bwe bwa buri munsi. Ati biteye bite. Ingabire avuga ko afite imyaka 32 y'amavuko, akaba yarakuriye mu buhungiro aho yabaye muri Congo ndetse no mu gihugu cy'u Burundi hakurya ha, akaza mu Rwanda aho ngutse mu mwaka w'1994, aho yarari yaratandukanye n'umugabo we bari bamaranye imyaka igera kuri 10 babana ndetse ntagire n'umushake bwo gushaka undi mugabo icyo gihe yarari mu buhungiro. Nubwo yashatse umugabo, nyamara ngo mu buzima bwe ntiyakunze guta umwanya cyane mu basore ndetse n'abagabo, kuko yari afite abana akeneye kurira mu buzima bwabo bwa buri munsi. Dore ko kandi kavuga ko arera abana batandatu harimo abo yabyaye n'abarera atabyaye. Icyo gihe yagize ati: sinigeze ntekereza gushaka undi mugabo uretse ko no mu buzima bwanjye bwa buri munsi ntataga umwanya mu bagabo, bihurirana n'uko muri icyo gihe nari nshishikajwe imbere cyane n'imibereho yabo nariraga. Ingabire Marie Immaculée mu busanzwe yanga umugabo utizera umugore we, uca inyuma mugenzi we kandi usesagura umutungo w'urugo. Yagize ati: ugasanga umugabo arashaka kureba kuri telefone yawe kandi ari iyawe, cyangwa se agaca inyuma mugenzi we umutungo w'urugo akawusesagura burundu. Tekereza niba anywera nk'2000 ku munsi, urumva abatwaye angahe? Urumva aba adacuze abandi mu buzima bwabo? Ingabire afite ubuzima butangaje nubwo agaragara nk'umugore mwizina rye cyangwa se nk'umugore mwiza cyane, ndetse bigaragara ko ashobora kuba yari mwiza cyane birenze akiri umukobwa. Akaba akunda gutera urwenya avuga ko atigeze ashyira amavuta na rimwe mu musatsi we wa buri munsi, ndetse kandi ko atigeze defiriza kuva yabaho mu buzima bwe kuva akiri umwana ndetse n'igihe akiri umukobwa na n'ubu ngubu ubwo ari umugore. Nubwo kandi byongera ubwiza bw'abagore bagasa neza, we ntabwo ibyo abikozwa. Yagize ati: mfite ukuntu nifitemo imico nk'iy'abagabo. Niba mbyutse mu gitondo ngiye muri dushe gukaraba kandi ndafungura amazi ahere mu mutwe agere ku birenge, sinakwibuka kujya gushaka akantu mfunga mu mutwe ngo imisatsi itagwamo amazi. Sinajya kandi nibuka gusigama amavuta ngo nuko njya muri saro kudefiriza gushyiramo ibigudi, panumva ari umwanya wanjye biri gutwara. Niko we yavugaga. Ingabire Marie Immaculée ngo akunda gukora cyane ndetse akazi akagaharanira umwanya wayo munini, cyangwa se akagaharira umwanya wako munini cyane, ariko kandi ngo akunda gusohokana n'inshuti ze akareba imbyino gakondo, agakunda abantu batera urwenya ndetse baganasabana. Akaba kandi yanga umugore utagira ibanga mu buzima bwa buri munsi, umukore ukunda kuvuga guruko urugo rwe rumeze ndetse n'uko abana be bameze, uwamubeshyira kandi ari inshuti ye, mwene uyu akaba nta cyizere yamugirira. Avuga ku ijwi rye kandi nk'uko avuga ko bahisha akunda kuvuga ngo avuga nk'umugabo. Ingabire Marie Immaculée avuga ko na mama we ariko yavugaga, akemeza ko kwanga ikibi no kudajya iminwa imbere y'ikibi atitaye ku bugome cyangwa se gukomera kwabo, ashinja abiterwa n'uburere yakuranye bwo kwanga ikibi no kukirwanya. Ingabire Marie Immaculée
ahanura abakiri bato kumenya gucunga ubuzima bwabo, cyane cyane abakobwa bakamenya kwigirira ndetse kwigirira icyizere mu bihe bagezemo, kuko ubuzima ari ubwabo kandi ari bo bagomba kubucunga. Bakamenya kandi kwambara bikwije, yaba amaguru ndetse n'amabere, kuko haberwa uwambaye neza. Wakibaza uti, ese uyu mugore wagiye utangaza benshi mu mbuga nkoranyambaga kubera umwihariko w'ijwi rye, ni muntu ki? Ateye ate? Ese ni muntu ubaye hati? Ndacyari Rick Nshimiyimana. Ingabire Marie Macre ni umunyarwandakazi wavutse mwaka w'1961. Ingabire akaba ari umuyobozi wa Transparency International Rwanda, ukora akazi ko kurwanya ruswa ndetse n'akarengane twabivuze haruguru. Miss Ingabire Marie Immaculée afite impamyabumenyi ihanitse cyane, ayikura muri kaminuza ya Pretoria. Yize muri kaminuza kandi ya Pretoria. Immaculée yizeho mu bijyanye n'uburinganire ndetse n'uburenganzira bwa muntu muri University ya Pretoria, ni kaminuza yo muri South Africa. Uyu mugore afite kandi impamyabumenyi mu itangazamakuru, yiga kandi n'itumanaho muri University de Droit de Rome de Strasbourg muri France. Ingabire Marie Macre akaba ari umuntu uharanira uburenganzira bwa muntu, cyane cyane ku kibazo cy'uburinganire no kurwanya ruswa mu miryango nyarwanda. N'abandi bagore batandukanye kandi tuzajya tubabwira ibigo n'amateka yabo, ukamenya inzira bagezemo, inzira babayemo, no kumenya icyo wabigiraho ngo umenye icyo banyuzemo ndetse n'icyo wabakora mu buzima bwabo bwa buri munsi. Tuzababaha uyu Ingabire Marie Macre wagiye ugaragara ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, avuga ku buringanire n'ubwuzuzanye, ku kurwanya ruswa mu miryango iyo ari yo yose, yaba iy'umuryango, yaba iy'igitsina, iy'imitungo, iyihoterwa n'ibindi byose, agenda abivugaho umunsi ku munsi. Nitwa Eric Nshimiyimana. Ushaka kumenya indi nkuru twakugejejeho, cyane cyane ku mugore wageze kure, wajya kuri YouTube channel yacu Biza TV Rwanda, ukareba icyo twakoze kuri Louise Mushikiwabo, umuyobozi uyobora ibihugu bivuga ururimi rw'Igifaransa ku isi, ndetse ukamenya n'ikiganiro twakugezeho cya Mimoza Aurore Munyangajo, wahoze ari minisitiri wa siporo. Nacyo wakireba ukumva ibyo yaciyemo, ibyo yanyuzemo, ndetse n'icyo wamugiraho. Nta yindi neguza.